kandi umukiriya naze wamutambukanye nko umuntu uri kuri hotel utambuke mu buryo nagenda azavuga ati ari umuzungu umwe twajanye iriya muri Tanzania umukobwa umwe aragoma aratuvugisha cyane akatwakira akatuzana icyayi akadusekera yamambwira ngo azogaruka ngo uyu mukobwa ngo afite ibintu by'umunezero ngombwa ko biramufasha papa sister ariko hari abakobwa benshi bo kubona wowe haguruka uyu muririmbyi ngo inano papa ndagukunda cyane nubona iki gikundiro ufite urumunyu iyi sefu imana yaguhaye ntushaka kutubwira abandi ngo imana yampaye umunyu agapfuko k'umunyu kose urumunyu uburyo ufite abantu basigaye bakunda gutya nubona ndi ubukoresheje mu kuroba ntukazubwira abantu ngo umuvuga butumwa nuje kugeza imyaka 50 abahungu bato ngo uriya musaza ngo uriya mugabo bahagaze aririmba kera ngo ariko turi mukumubona ngo bishoboke ko yagize ibihuru ngo sinzi nka zamera ni uko utagifite igikundiro cyawe tukabwiriza ubutumwa bwiza tukinjiza inzu ku nzu nayo mpamvu imana yashatse kudukoresha mu gihe cyayo banesa tufiwe tukabwiriza ubutumwa bwiza abizera bagakizwa udakizwa mu mureke ariko mugende pana kwicara hamwe kuko turi igisubizo cy'abandi abandi baraturinze hari bene data baturinze hano hanze tugiye kuganira ijambo ry'imana ndabanza nsome ijambo tumaze iminsi twiga ndi basomere gusa nimara mbone gutambuka kuko rimfiteho ububasha no kuri rimfiteho ububasha ni sinzo kandi iri jambo tuvuye igisenyi pasiteri yari twandikiye aratubwira ngo bafite topic ye ku arayandika mu gitabo cy'Abefeso bice 4 umurongo wa 14 ngo umukristo ukuze arayandika kino canditswe noneho nagisomye ngeze igisenyi je sinigeze mbyitaho kubitegura mbere ngo nshike igisenyi ndagisoma ndagitegura ndanezerwa numva icyanditswe cyiza numva umutima wanjye urishimye ndashaka ngo kibasomere umwanya mutoya mbone gusoma n'ikindi dukomeze hanyuma ndinginga nanone saba nimba hari umuntu udufasha gusoma araza kuboneka agumiza asome ibice Abaefeso bice 4 umurongo wa 14 evangeliste ibice 4 umurongo wa 14 mu gitabo cy'Abaefeso kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose n'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya haleluya turasubiramo dusubiremo ijambo rivuga ngo kugira ngo tutagumiza kuba abana kugira ngo tudakomeza kuba abana dutereganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose n'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya amen imana igumukisha turaza gusoma ahandi mu mwanya mutoya ndabona bishop ashitse turamushimiye cyane bashumba ababyeyi bacu turabashimiye narimo mbivuga none navuga ngo uyu mwanya tuhaye agaciro kuko ni umwanya wanyu ntabwo twabarambirwa murashobora kutuganirira umwaka ugashira tugatangira undi tugasaza kuko imana yabibahaye kandi ibibaha cyane cyane aha hantu muri uru rusengero umugisha twagize ni ukuduha uyu mwanya kugira ngo natwe tugire icyo tuvuga ariko wari umwanya wanyu turabashimiye cyane reka dukomere umushumba amashyi cyane tumushimire
igihe dutangiye ivugabutumwa bwa mbere tuza muri iki gihugu umuntu watwakiriye bwa mbere ne bishop tubamuwe tukarya tukaryama si cumweru kimwe si bibiri oyaye twafashe imisumari dutera mu cumba tumanika amahuzwa turatura tukagenda gusirimba igisenyi tukagaruka uko niko kuri kandi noneho kubera ko tutari dufite ubushobozi bwinshi tudafite n'ahantu badutumiye henshi twakundaga ahantu hari icumba noneho yari yarashize icumba mu rugo iyo ushize icumba mu rugo waba gudukeneye ni ngo kuvuga ngo karibu bashitse twebwe ntibyari ngombwa ngo twiyegereze pfa ko bashize icumba mu rugo hahitaga haba mu rugo turatura tuvuga ubutumwa muri iki gihugu yatubwiriye neza mushumba imana yo mu ijuru imuha umugisha na madamu ariko yagaza duhanurira yagaza tubwira ubunabi atubwira ati mwebwe wowe uzaba uyu ndashimira imana yacu ihabwa icubahiro reka evangelist amfashe gusoma muri Matayo bice bitanu umurongo wa cumi na gatatu bice bitanu Matayo umurongo wa cumi na gatatu hariya narimo mbasogongeza gusa ibice bitanu umurongo wa cumi na gatatu muri Matayo murumunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki mbese umunyu nukayuka uzongera kuryoshwa n'iki ntacyo ukimaze keretse kujugunya hanze nta kintu na kimwe uwo munyu uba ukimaze uretse kujugunya hanze abantu bakawukandagira ubwo rero ubaye amabuye abantu bakagira gute bakawukandagira hepfo gato murongo wa cumi na gatandatu murongo wa cumi na kane muri umuco w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha haleluya amen haleluya nushaka kirekera ku cyumba reka turekere kirekera ku cyumba amen data ndagushimiye amen ndashima ineza yawe n'ubuntu haleluya duciye bugufi imbere yawe ntacyo turico nta n'icyo tubashije ariko bibiliya ivuga ngo dushobozwa byose nawe mana n'umwana wawe yesu kirisito nimwe mudushoboza gukora ibyo tubasha gukora cyangwa se ibyo tuwadukora kuko imbaraga n'ubushobozi ari ibyanyu twebwe turaha kugira ngo dukoreshwe nk'igikoresho washatse muri iki gihe kugira ngo kibashe kugukorera data mwiza mucunguzi wacu buhungiro budashira mubyeyi nkunda nciye bugufi imbere yawe turi hano kugira ngo wamana we ugenderere imitima y'abera bari hano n'abandi batera bari hano ubashe kuyifata uyigomororere uyishire uyibikire imitima yabo iragukeneye abataragushaka turabahatira turabingingira turabahatira kugira ngo bagukunde data turasaba uwo mwuka n'izo mbaraga ngo zimanuke aha hantu imitima y'ubwoko bwawe hakoreke ikintu gisha ibishaje twarabihararutse mu izina rya yesu amen amen iki cyanditswe ndagikunda iri jambo ndarikunda cyane byavuze ngo muri umunyu w'isi umunyu hari ibintu bitatu umunyu ugira ibintu bitatu gusa uzi ukora kandi bitangaje bitatu umunyu uzi ukora kandi ntuzi ubikora gusa umunyu ubwayo urabifite ibyo bintu ubyibitseho umunyu uzi ubigendana ibyo bintu ko ari bitatu kimwe
umunyu nicyo ndavuga ngo nicyo kintu nicyo kintu cyambere kiza kiryosha ibintu birura ibintu birura bidafite umurongo burya mu bintu nasanze birura byose imboga nizo za mbere zose uko zakabaye cyane cyane inyama kandi muzi ko arizo ziryoha inyama zirarura ziranabishe ni nambi kurya burya inyama ni nambi kurya aho imboga rwatsizo ndi izogani rwatsi nyine utarinka ntibikunda utarinka ntimwojana nazo ntimwokorana timwo ntushobora ntiwozirya mu gitondo ngo zisasa keretse ufunzwe ufunzwe urwawe n'uyu muntu afunzwe abafite inzara iteye ubwo bene iyi ngiyo iyo ijya gasinzara n'imperuka iba yakubayeho kurya ibintu byose ubonye iyo bibuze uzawegera igitaka ibisho ariko ibyo byose bibishe n'ibirura iyo umunyu ubigezemo shose uko byakabaye biza biryoha nico umunyu uzuryosha ibintu birura kabiri umunyu kandi iyo ushize ku kintu gifite amaraso cyitwa nk'inyama cyangwa se uruhu ntirushobora kubora ushaka kunyama itabora uzashiremo umunyu tizo yonuka ariko ntiyobora gatatu umunyu iyo uje gukora tusaba ubwinshi oya umunyu uzukora ndetse iyo ari muke nibwo uzukora neza iyo wabaye mwishi ntuzukora neza uzukora nabi umunyu hakenewe umunyu muke nibyo bintu tuganira nta kindi kintu turi kuganira Vanessa Sifiu hano rero Yesu aravuga ngo umwe nanjye nabari n'abandi uko tungana twese mwe muri umunyu w'isi mwe apana abandi mwebwe kutamenya rero kuri umunyu w'isi ni ukutamenya ko uri igisubizo kuko wewe uri igisubizo ntabwo uri ikibazo biriya bibazo byose byabuze ibisubizo ni uko utarahashika umunsi washitse uri igisubizo haleluya turi igisubizo ntabwo turi ikibazo kubera kuko turi umunyu amen kubera ko turi umunyu bibiliya zivuga umunsi Eliya yatandukanye na Elisa hakurya ya Yorodani bamaze gutandukana hakurya ya Yorodani murabizi ko Eliya yasigiye Elisa umwitero ntimubizi amaze kumusigira aba n'abahanuzi bari hakurya ya Yorodani baravuze ngo baramuhamagara ati muzehe bibiliya y'ikirundi zimwita ngo ni muzehe w'ubuhanza muzehe muzehe twarakubwiye ngo ureke gukurikira uwo mugabo imana yatubwiye ko mugiye gutandukana nawe uranga uramwishinga imbaraga zari zimurimo nizo zaciyemo Yorodani murambukana none se ko Yorodani yongeye guhura urambuka ute ko mutandukanye tubonye ko agiye ariko kubera ko Eliya atandukana na Elisa hari imbaraga zari muri Eliya zahise zijya muri Elisa kandi n'imbaraga zidasanzwe njyewe sinkekeranye yamuhaye igikunga cy'umunyu kuko nizo mbaraga z'abizera Vanessa Sifiu ageze ngo ku Yorodani bibiri ziva ngo yafashe umwitero Elisa Eliya yamusigiye ngo arawuzinga ngo awukubita amazi acikamo kabiri aba n'abahanuzi b'Iyeriko baravuga ngo ni ukuri ngo imbaraga zari muri Eliya ngo zahise zija muri Elisa Yorodani icikamo kabiri ngo aramanuka arambuka ngo aja Iyeriko ageze Iyeriko yasanze ikibazo gikomeye cyane Vanessa Sifiu yasanze ikibazo gikomeye ngo inka zanywaga amazi zikaramburura intama zanywa amazi zikaramburura abadamu bavoma amazi bateka mu mboga cyangwa se bacumba
bagasuka inda asanga Yeriko hari kibazo gikomeye cyane. Hanyuma ngo bakibwira Elisa, Elisa arababwira ngo munereke amasoko yani wanyu aho muzamuvoma ngo bamujana aho bazabavoma. Ngo baramumanura nandu hepfo mukuzi bazabavomamo. Arababwira ati nimwirukanke musubire mu rugo munzanire umuntu, hanyuma muzanire n'akantu kaka sena gaherezo twakitaga nishake tuvuge ko aragakombe, muzanire n'igikombe, hanyuma ngo afata wa muntu ngo ashira muri ka gakombe, afata n'amazi ashiramo aragira cyara asunguza, hanyuma mena muri mu isoko ya rwarusi. Kuva uwo munsi ngo abantu bose banywaga kuri ayo mazi cyangwa se ku masoko yaragize ico gihugu, bose ngo banywa ayo mazi bamererwa neza cyane. Inka zirashoka zirabyara, intama zirashoka zirabyara, ihene zirashoka zirabyara, kubera kuko Elisa yahageze. Haleluya! Kubera kuko Elisa hari ico yari yakoze akoresheje umuntu. Muri iminsi muri uyu mwaka korona ivuyemo, nagiye ahantu mwivuga butumwa ahantu baza bitaburisa ku nyanja ya Albert, iriya nyanja ya gabanya Uganda na Lake Arbel hafi ya Sudan. Njyayo mwivuga butumwa basanga ba ikanisa kanisa rihari rimaze igihe kirekire bakorera Imana, baranyakira ntanikanisa bari bafite basengeraga munsi y'igiti. Mvuga ubutumwa kuko ahantu babaga ku hafi y'inyanja bagiraga itorero, imvura yari yara iriya nyanja yarazamutse irabasenyera barahunga bafata umusozi sanga bazasengera munsi y'igiti. Mvuga ubutumwa, mvuga ubutumwa bwiza ngataha barasaba barambwira tuzogaruke guca ndasubirayo. Mvuga ubutumwa, ubwo nasubiyeyo nibwo nashitse noneho ndabwiriza bibo batangira igiterane ku wa mbere bageza ku wa gatandatu bakagisoza abantu bose bagataha ku wa gatandatu mwamutashe. Muri iyo minsi narimo mbwiriza umunsi umwe mbwiriza ku ijambo ry'umubatizo kubatiza kwa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, hanyuma akabatizwa ngo dusohoke. Hanyuma nibya bindi y'ubwiriza hari utuntu twishije ndukoraho kora no kuruhimba igumwami ngo dusohoke. Umudamu umwe aranegera arambwira ati none ati biriya bintu byo kubatiza byasubiriremo neza turaguma turaganira. Ndamubwira ati se turabatizwa? Arambwira ngo ya ntaburabatizwa tuzajya ngo nimubwire ngo nibyo kwegera uruhimbi rw'umwami nabyo turaguma turabiganira. Ndamubwira ati ntabwo muzamwegera uruhimbi rw'umwami atoye ntabwo twatwegera uruhimbi rw'umwami kuva bazabitanga no gushembera kuva twashikana nzi turashembera kuva dutangikanisa. Mu gitondo igiterane saa munani kiba gitangiye mba mbonye gatopic ndaganira amagambo y'Imana, ndabaganiza amagambo y'Imana, ndabwiriza ndabwiriza mvuga hejuru y'umubatizo no kwegera uruhimbi rw'umwami bisobanura ibintu byinshi. Abategera uruhimbi rw'umwami ntibabibuka gupfa no kuzuka kwande kwa Yesu Kristo. Ndavuga ati abantu batarabatizwa nibazamura amaboko. Hamazamura amaboko 70% y'abari mu materaniro, hasigara pasiteri n'abandi bantu nk'abakeye bake cyane bake nk'abangahe. Ndavuga ati ejo tuzoja kubatiza ngo soke mbazaga pasiteri none se nduzu batiza ko yaye ngurumva ngingwini paruwasi muti barabimuhangurira ngo bishop tarabimubwira muherukana ryara toya azazigiye ashakira amazi imyaka ibiri atagera hano abakampara sanga nta kintu twadukora hano abe na kimwe. Ubu mwamubona tunezerewe twishimye hariya hanze ahirya ahangaha hirya hafi ahangaha hari abantu bakurinze kandi ubwo buryohe bwawe ntacyo butumariye, nta kintu butumariye. Muntu uburyohe dukeneye muntu ni ubwa mushumba. Ubundi buryohe twibitse muhangaha nta kintu na kimwe hape na kimwe kandi Imana ibintu byose twadukorera muntu
simbizi sinza amanota izitanga ariko ntabwo iziguha amanota yakagombye kuguha kuko uri umunyo w'isi twabatije abantu mw'abantu b'imana mu hakijijwe abantu mw'abantu b'imana mu abagore bakuru ndaza kwereka amafoto bisho bakuru abagore bakuru bangana na mama ndababatiza kandi bafite mushumba nawe nuwo kugirirwa imbabazi nk'abandi bose nawe nuwo kugirirwa imbabazi nk'abandi bose ubu nahise mbabwira ati ubwo ni ingaruka nzaza nzanye ibikombe by'ameza twegere uruhimbi rw'umwami ababatijwe ubushize ejo bundi twari turiho kandi ndasura tubatiza abandi ariko twari kurindi kanisa ryo hino nabo nuko bose nuko amusanga ngo uyu ugize ngo ubwirize ibyo amakupure zo gushaka nti wo ruhutora umugabo n'umugore mu rusengero azamakubwira ngo nari nashatswe na naka nti twumvikana basiga abana babiri nashakwa na naka nti byashoboka abayoboye amadepartema bose bagira umugore wa kabiri wa gatatu muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi kandi ntimubasha kwihisha haleluya muri umunyu w'isi muri igisubizo cy'abandi muhaguruke muve muno tuje kubwiriza ubutumwa bwiza muhaguruke tuve muno tuje kubwiriza ubutumwa bwiza hano hanze tufumu nabwiye abantu ko hano mu nsengero ndi mukubona abantu banezerewe ahasaba kunezererwa mu nsengero saa kunezererwa ahubwo naho gushika ugasa n'ubabaye si ahantu ho kunezererwa mu rusengero ninde muntu mwarimu abona wageze ku ishuri wanezerewe ukicinja muri class gutyo aha naho kwigira ubwenge saa ho kunezererwa nimubona ko turama tunezerwa ni ikimenyetso kigaragara ko tutazi izo gukora muno saa ho kunezererwa naho kwigira umwarimu iyo yicaye mu ishuri abanyeshuri bose uzamubona ko baceceka haba n'umwarimu niyo yo azaseka kuri telefone iyo yinjiye mu ishuri gusa azamasa n'urakaye good morning kera akamahindura isura ni ukuvuga ngo ashyitse mu mwanya utari uwo gukina ni umwanya udasanzwe ikanisa ni iniverisite ni ishuri naho twigira ubwenge saho kuza kunezererwa no kuba furi ukumva uranezerewe urabohotse nk'aho uri mwanya sogokuru wawe ntabwo hano ari kwa sogokuru na kaka hanyuma bibirizwa ngo nuje mu nzu y'imana ngo uze urinde ikirenge cyawe ngo niwegere ukumva ngo biruta gutamba ibitambo by'abapfapfa hano ahangaha hagazagera umutambyi rimwe mu mwaka aha tuba tubohokera ngo nimushiremo oyeye reka hano hagazagera umutambyi rimwe mu mwaka nabwo bamushwetse umugozi ku kuguru afite n'amayunga n'impegeri hano abandi bafashe umugozi hanze bakazamura bagakwega gahoro gahoro azaje hanze akirega n'abandi ba pasiteri akitunganya mu barimu akaja ku mugore akitunganya agasubira agasubira ngo madaha wambabariye ngirega kwinjira muriya nituru yanje wambabariye ati ndakubabariye mugabo wa agasubira akagaruka aje kwinjira ati nta tundi tuntu nawe banaragukoshejeho kuko ni ninjiramo gutyo mfite akantu singaruka ni rimwe gazagenda rimwe kandi nabwo yabaye umutagatifu umucunguzi wacu yesu kirisito turahirirwa tukaharara umuntu wese araza agakora ibyo ashaka ariko reka nkubwire inshuti yanjye akazi kacu ntikari muno nta kazi dufite muno habe naka kamwe gutya ndabwira abavugabutumwa n'imana ntizi kubara ko uri umukozi w'imana muno oyeye uri umushirika ntabwo uri umukozi w'imana ubundi ikanisa nziza igira abatambyi benshi umushumba n'umwe abandi turabafuwasa uzi abantu bagomba kuguma muno ni sandi sikuru yonyine niyo igomba kuguma muri iri kanisa iyo umuntu yakiriye yesu kirisito nk'umwami n'umukiza habe n'ubwo we ari umukecuru agomba guhita aja muri sandi sikuru ntagomba kuza mu materaniro niyo muzana amateraniro ngo azaterane n'abantu bakuru oya kuko nta muntu n'umwe uraje ku ishuri ngo atangirire kuri segonderi abantu bose bazatangirira kuri bebi niyo bazatangiriraho ejo bundi naje naravuze ati reka nze ku masomo naje ngiraga ngo kubera ko ndi mukuru ndi bishopu barabantangirira hejuru
nuko amubatangira kubara hasi urushwabi ni ABC ntibade mu mashuri kirazira gutangirira hejuru ni hasi bakamagenda bazamuka ntibaza bita kugihagarara baza bita kuri refu nimu muntu yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza uwo munsi ntagomba kuza guterana n'abantu bakuru afite imyaka 90 afite abuzukuru naje muri gardien bamwigishe nani anapenda watoto namara bamwigisha icyanditswe gikuru muri bibiliya kiri muri Yohana kuko Imana yakunze abari mwese cyane zatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho haleluya ngakwa akazi kandi bamwigisha ubundi mwarimu wa Sunday school niwe ugomba kuba yarize kuruta abandi bose mu rusengero Bishop nuja gutora umwarimu wa Sunday school ntugatora umuntu utarize uzogenda ureba umuntu wari ufite lisansi muri teoloji ari uzogenda menshi kurusha abandi bibiri ziba ngo nutoze umwana inzira ariko ntizivuga umukuru bishoboka ko umukuru bazayimutoza akayivamo kandi dukeneye abana kurusha abantu bakuru kuko abana nibo bakomeye kurusha abakuru haleluya bane sasifiwe mpora ejo bundi twakoze inama inama nkuru y'itorero ya conference ndeba mu maraporo abantu banditse bakavuga ngo twungutse uyu mwaka muri corona gatuba tumaze imyaka itakibire tudakora conference amaparoase yose umuntu akamasoma ngo twungutse abakristo bangana gutya ngo hapfuye aba ngo abagore babyayaba ngo dufite umutungo ungana gutya akamasoma ibintu byose ari kumwe na secretary we bagasoma mara gusoma ngo habatijwa aba ntegereza ko bavuga ngo hakijijwe aba ndababura mbese ababatijwe ni abakobwa babo n'abahungu babo babana na banyina mu ikanisa mbura umuntu wakijijwe paruwasi imwe karangira wowe soma raporo nawe agasoma mu nama pi nawe soma nsanga ntituri muri misiyo ya Yesu turi muri misiyo ya Vision of Jesus Pentecostal Church niyo torero ryacu namwe muri muri misiyo yande ya Foursquare abandi nabo bari muri misiyo ya DPR n'abandi muri muri misiyo y'amachurch ntabwo muri muri misiyo ya Yesu Kristo misiyo ya Yesu Kristo ni ukubwiriza umuntu ugakikisha ko yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe agatera intambwe washaka ukamuma n'umwaka uryamye mu rugo uba uri mu materaniro nshuti yaje abantu bangana gutya nigeze kubona abahungu bagwaniye mu ikanisa Kampala ndaheba ngo ko baragwanira ubwami bw'Imana ngo pasteri wabo yararenganye ngo umushumba wabo ntari muri gahunda ngo ntibamuhaye ngo ari ukuntu ngo bamudepanshije reka nyabona nta muntu badepanshije ntazi icyo gukora bishoboka ko adafite se mu mwuka umuntu ufite se mu mwuka ataza gwanira mu ikanisa muzabibiliya yatubwiye muza kwicara ntibirimo bibiliya ivuga ngo nimugende ngo muhindure abantu ngo mu mahanga ngo bose kuba bigishwa mpora wakuzi umunsi kuva cya gihe utwakira mu gitaramo cya hariya kacira ya munsi ya minisiteri mbwira abantu bamaze gukizwa bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza biciye mu gitabo cy'Imana wafashe mu maboko ni bande bangahe sawa tusubiza imyaka umaze hano mu rusengero ndabizi ko ari abo yabwirije kandi kuvuga ni ukwacu gukora ni ukw'Imana ariko uzuvuka gato uzuhaguruka ugende muzamuhaguruka n'aba bana ziri mugende nje n'aba bagabo twaza tuvuga ubutumwa bwiza niyo mpamvu Imana yadukomeje twagara tujiriya mu kirundiriya mu barundi tukabwiriza ubutumwa bwiza tukinjiza inzu ku nzu nayo mpamvu Imana yashatse kudukoresha mu gihe cyayo banesa sifiwe tukabwiriza ubutumwa bwiza abizera bagakizwa udakizwa mu mureke ariko mugende pana kwicara hamwe kuko turi igisubizo cy'abandi abandi baraturinze hari bene data baturinze hano hanze abacungi bwana pasu bacungi blima n'icyubahiro haleluya muri umunyu w'isi bwana sasifiwe amen muri
bene ntabwo bazabashiramwe abakobwa babi muri MCN bazashiramwe abakobwa babi bazabagenda bakamabareba abakobwa bose b'inzobe bazi gusongoza inzara bazi gusokoza bafite mu maso atari habe nakantu nakama banogeresha bakamabashira kuri reception uzongo bazabashirira hiki none iyo nzobe yawe nuwo mubiri wa ubundi umuntu arengeje imyaka 20 kugeza kuri 45 utarakoresha talent imana yaguhaye nta muntu wabukibwirije ngo kubigurura kuko abantu nutangira muri iyo myaka 20 ningana benshi bazakizwa kubera igikundiro ufite iyo umuntu atagifite igikundiro uzoreba umusaza azareba nk'umuruzi umusaza azareba nk'umuruzi abana bose bazabahunga yuye nakagabo kagasaza abana umugore arakanyamuka muzamuhura ucya kubera ko yapfunyarari ngo karagasaza sakaruzi we si ikindi ni ukubera ko kuza ariko uzohura n'umukobwa mwiza habe nubwo yabona umupagana uzushaka ngo iguma ngo muramutse ubwo bwiza bwawe niyo taranto yo gukiza abantu hari abantu bokwijirira gutya muri biro akakumva kubera iryo rembo kubera iyo nzobe gusa iyo nzobe ufite ni uku kuntu uzureba neza ni ubutumwa ni ukutabizi wari wareba abakobwa azakora muri banki uzura ngo niba bise amashuri menshi se baza bakora ikizame bakareba abo bashaka abazana abakiriya nje bamaze iminsi ndaraba muri hoteli nararebye mu mahoteli yose ndareba kandi nsanga muri hoteli nta muntu uzupfa kwambara uko yishakiye iriya baza bakorera amahugurwa na manager bazababwira uburyo bwo kwambara muzamwambara nk'abari ku ihoteli kandi umukiriya naza wamutambukanye nk'umuntu uri kuri hoteli utambuke mu buryo nagenda azavuga ati ari umuzungu umwe twajanye iriya muri Tanzania umukobwa umwe aguma aratuvugisha cyane akatwakira akatuzana icyayi akadusekera yamambwira ngo azogaruka ngo uyu mukobwa ngo afite ibintu by'umunezero ngo ko biramufasha papa sister ariko hari abakobwa benshi bo kubona wowe haguruka uyu muririmbyi ngo inano papa ndagukunda cyane nubona iki gikundiro ufite urumunyu iyi sefu imana yaguhaye ntushaka kutubwira abandi ngo imana yampaye umunyu agapfuka k'umunyu kose uyu munyu uburyo ufite abantu basigaye bakunda gutya nubona ndi ubukoresheje mu kuroba ntukazubwira abantu ngo umuvuga butumwa nuje kugeza imyaka 50 abahungu bato ngo uriya musaza ngo uriya mugabo ahagaze aririmba kera ngo ariko turi mukumubona ngo bishoboke ko yagize ibihuru sinzi nka zamera ni uko utagifite igikundiro cyawe iki ni cyo gihe cyo kubwiriza abantu benshi bagakizwa ntuzi ubu nyine waje nkiriya mutara cyangwa ukarenguka nk'iyi byumba hokizwa abakobwa benshi n'abahungu benshi kubera igikundiro ufite ariko nutamenya kuri igisubizo uzoja kwicura usange igihe cyo kubwiriza hanze cyararangiye ugomba kuba umushumba kandi umushumba ntazabwiriza hanze iki ni cyo gihe cyawe cyo kuzana benshi niba kubwira ngo hari umukobwa mupagana uririya hakurya uje kumutorerera tiwo mubwira ngo yange kubera ko aza kubona kuri YouTube genda wishare muri umunyu w'isi muri umudugudu wubatswe ku mpinga z'umusozi haleluya ntimushobora kwisha bana satisfe ubundi jewe ntabwo bazabantumira ngo nzikubwiriza ni amavuta n'igihe akunduka akindiho ntabwo nize teoroji sindi umuhanga simfite nta kintu na kimwe gusa nk'irirende n'udusaya gusa hanyuma na feva ngomba kubibyaza umusaruro mu buryo igihe nzatangira gupfunyarara naje nje ku gatebe imbere nje kuri benshi ku namba ya kabiri yo gutsimbura ariko narabyaje umusaruro feva yanje amen Yesu w'i Nazareti hanyuma ukatubwira ngo uramukunda papa ntabwo umukunda uzubwira abantu Yesu w'i Nazareti umubwira ko ari wo mwami wenyine wasize ubwiza mu ijuru aza mu isi kandi yatanze ubuzima bwe ku bwacu uzubwira bene data mukorana kariya kazi imana yaguhaye ni taranto
umwe ngo bamuhaye zitanu undi zibiri undi imwe ngo wimwe ngo yamage ndashaka hari ifumbire n'igitaka ciza ngo arayihamba ngo aravuga ngo ndamuze nyirayo ngo azasarura hatabije wazibiri ngo azibyaza umusaruro ziba zine wazitanu ngo arazibagarira neza zimena utuzi zibicumi italanto wahawe n'imyaka yawe ni igihe cyawe ni igikundiro cyawe ni amafaranga ufite sa safi good afternoon ibintu byose imana yaguhaye ni ivugabutumwa byose byose nta kintu na kimwe Morse Manuel yaravuze n'umunyamerika aravuga ngo ngo igihe imana yaguhaye n'ibindi imana yaguhaye uzobigumane hanyuma ubikoreremo imana ukorera imana ukorera imana ukorera imana kandi ngo witeguye gupfa ngo umunsi urupfu ruzokugeraho rukagushakira ngo ruzofate n'amafuta ngo pa usanga rwafate kiridaje nta kantu rushize rwamara usanga rwafashe ubusa ubusa yamavuga mu cyongereza ngo die empty ngo umunsi uzofa ngo uzopfuri empty uzofa nta kintu ufite hape iby'imana ya bibiri zivuga gute ngo dawidi amaze gukora icyo imana ishaka mu gihe cyagira gute yamavuga ngo ahantu haba ubutunzi bwinshi ngo yabonye ngo si muri kongo ntabwo ari hariya haba inoro n'amadiyama n'amakwira yamavuga ngo ahantu haba ubutunzi bwinshi ngo ni ahantu bahamba abantu rusororo ngo niho haba abagabo bakomeye bapfanye amazu y'abayenjeniyeri batubatse niho haba abagabo bakomeye bapfanye imanza batakiriye abantu baba bizera iby'ubuloya niho haba abantu bakomeye b'abadogiteri batigeze bavura abantu kuko bikwiriye bapfanye indwara z'abantu mbese ngo hariya niho haba ibintu amaproje y'abantu batigeze bakora uzi umuntu uzufana ibintu ni umuntu utarakoze mu gihe cye ariko umuntu wakoze mu gihe cye urupfu ruzaruza rugasanga habe n'ubwo yo afite imyaka 30 aza afarangije akazi ngura umukristo gusa uzababwira ngo uri igisubizo cy'imboga uri igisubizo cy'ibintu byose birura uri igisubizo cy'abantu bataramenya imana uri igisubizo cy'abantu batarakizwa uhaguruke muzamureke kwirwa mwicaye muhaguruke tuje mu ivugabutumwa muhaguruke tugende muhaguruke dusome ibice abakorosayi ibice bine umurongo wa gatandatu hanyuma dusoza abakorosayi ibice bine umurongo wa gatandatu bibiri iravuga ngo ijambo ryanyu rifatanye iteka n'ubuntu bw'imana risize umunyu kugira ngo mumenye uko mukwiriye gusubiza umuntu wese kugira ngo mubashe kumenya uko musubiza umuntu wese ubabaza ikibazo kinyuranyije n'uko mushaka ariko kugira ngo muvugane muhuze ururimi rwawe ruzaba rusize umunyu kuko umunyu ni igisubizo iba nk'uwitonda hari abantu baza bakubaza bakakubwira cyangwa baza bakubwira ibintu bitari byo uzubasubiza akanwa kawe karimo umunyu kuko umunyu ni uburyohe uzubasubiza akanwa kawe karimo umunyu hari abantu akanwa kabo kagiyemo isukari ntabwo ari nziza izitera diyabete uzareba umunyu uwumenye no ku meza cyangwa ukawumena nko hasi nta bunyegeri bushobora gusanga bwuriye umunyu ariko isukari nubwo utoshiraho utuzi uzamusanga udushishi ku meza mu bakire mu makaro ukamusanga uzabona ko ushyira isukari ahantu imare nk'umunsi wose nimugoroba uzasanga harimo udushishi hasi gusa ariko umunyu wamara amezi atandatu nta n'agashishi karaca iruhande abakirisitu benshi babaye isukari umuntu wese arimo kuza akabarigata umuntu wese akaza akabakoraho ntimukongere kuba isukari muzamuba umunyu ntawuzupfa kuwukoraho keretse agiye kurunga ntawuzupfa kuwukoraho muri umunyu w'isi umuntu wese uzagira ibyo akubaza wa munsi yesu ngo asubiza satani yaramubwiye ngo
urashonje ico ni kimwe kabiri inzimbaraga zikurimo ko wavuye mu ijuru gatatu izo ubushobozi bwo guhindura kwawe wewe ware n'isi n'ijuru tegeka rimwe gusa ututubuye twose utushaka bikurikiranye na peto ufite n'imbaraga kabuye gatoya cyangwa kino kinini uwa mukigira kawunga witurya ureka kuma kugenda witega muri aya mabuye konkuzi twabanye mu ijuru nubwo nje nananiwe konkuzi Yesu ngo ururimi rwe rwari ruhumunyu ngo aramusubiza ngo biranditswe umuntu uri ururimi rw'umunyu azasubiza ibyanditswe duhe Imana icyubahiro haleluya haleluya aramubwira ngo biranditswe ngo umwana w'umuntu ntabeshwaho n'imitsima ngo ahubwo abeshwaho n'ijambo ry'Imana arongera aramubwira ngo konkuzi simba inzi mu ijuru inzi imbaraga zibayo inzi abamarayika babayo ukuntu imana ikunda abantu bayo na interivasi zibakorera nusimba uriye ku gasongero imana irohereza marayika wayo arakuramira aramubwira ngo biranditswe ngo tukagerageza uwiteka imana ya barya abantu bose bazakubwira amagambo atari y'amafuti uzubabwira ngo biranditswe ngo tukazubabwira ngo tuzoreba niyo mpamvu uzukora ibyaha ngo tuzovugana ngo ngo nzogusubiza oya nimba ngwamara kumubwira abantu ngo ndagumbikeneye oya urabikeneye kubera kuko ntiwamuhakaniye iyo uje kumuhakanira uba yaramubwiye ngo biranditswe ngo kumubwira ngo tuzoreba ni kimwe ese nsinzi amenya ikinyarwanda rero nimba ari kimwe cya kabiri cyo kwemera ni ko pastor kimwe mbese ni 50 yo kwemera ni 50% yo ku ijana yo kwemera iyo umubwiye ngo tuzore niko byagenze kuri sa uriya mugabo wari kubesha Delila Samson niko byagenze ariko amubwira ngo ukuwambona ngo imigozi mibisi ukuwambona kanyabutatu ngo wari uharenga ku musatsi arabwira ngo ukuwambona ngo uhambirisha ngo urumambo barawuhambirisha kera yarenze ngo bagire icyo urumambo rurashiba ngo ukuwambona aramubwira ati ngo ukuwambona umukasi kera ahurutse ku mukasi biba birarangiye yahurutse ku mukasi kera gahunda birarangiye bamunogora amaso utwo tuntu tuzugenda uvuga twabuhoro buhoro utavuze ngo biranditswe iyo ni prosesi yo kugwa kandi uri umunyo w'isi dusomeye mu gitabo cy'abalewi gira dusoze nsigire umushumba pasenda amahizi abalewi bice bibiri umurongo wa 13 abalewi ibice bibiri umurongo wa 13 umurongo wa 13 yeme mwihangane kuko namwe mwari mudukumbuye je mwihangane rwose mwari mudukumbuye ntakundi mwihangane none sinaje ntakundi nogira isaza ko ndabona kera iminota bampaye ituro ry'ifu ryose ryushira mu munyu ituro ryanyu ryose ry'ifu Yesu yaravuze ngo nuje gutura ituro nguze ubanza usubira inyuma uje kureba abantu mwakoroganye aho kugira ngo uture ituro mwakoroganye n'abantu oya ngo ituro ryanyu ryose ngo rize ribanza ngo risige umuntu nugukiranuka katuwasubije ehe gasubire ituro ry'ifu ryose ugirishira mu munyu ehe ntukemere ko ituro ry'ifu uritura ribura umunyu ntukemere ko ituro ryawe uritura ribura umunyu ribura gukiranuka ehe ari wowe ikimenyetso cy'isezerano ry'Imana yawe nicyo kimenyetso haleluya cy'isezerano ry'Imana yawe duhe Imana icyubahiro haleluya asifiwe sana duhe Imana icyubahiro bavandi Banesa sifu ituro ryawe uzurisiga umunyu ngo nicyo kimenyetso cy'isezerano ry'Imana yawe reka dusome kandi Mariko ibice 9 umurongo wa 49 Mariko ibice 9 umurongo wa 50 ibice 9 umurongo wa 50 umunyu ni mwiza umunyu ni mwiza ariko umunyu iyo ukayutse ariko umunyu iyo kera washize imbaraga mwawuryohesha iki mwawuryohesha iki bavandimwe utaje kuri Yesu ntibishoboka laza n'uburyohe bw'umunyu okay komeza papa mwebwe mugira umunyu mu mitima yanyu mugira umunyu mu mitima yanyu kandi mubane amahoro kandi mubane amahoro mukomere mana amashi bavandimwe dukomere uwiteka amashi cyane imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ihabwa icyubahiro ishimwe cyane Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ishimwe cyane haleluya asifiwe imitima yanyu igume mu munyu mu izina rya Yesu uyu mugoroba Imana ikora igitangaza mu mutima wawe ishimwe Imana yakugeneye kuba ukibe
Ikimana yateguye uzoba utangira uki uyu munsi. Uyu mugoroba ubone igitangaza cy'Imana ku buzima bwawe. Uyu mugoroba Imana ivyutse impano. Uyu mugoroba Imana ivyutse icyo yashatse kuba cyo. Imana ivyutse umugara wo gukiranuka imbere yawe. Haleluya. Imana igukoresha ibitangaza muri uyu mwaka. Uyu mwaka ni uwo guhindura byinshi. Uyu mwaka ni uwo guhindura byinshi ku buzima bwawe. Ni wowe gisubizo cya famiye yawe. Ni wowe munyu umujyango wa. Ni wowe dukazutegereza ngo ministre zo kubera igisubizo mu Rwanda. Oya. Nta ministre dutegereje mu gisubizo cy'ibibazo. Dutegereje abantu buzu umunyu. Uko niko kuri. Wibuke muri Israel. Umunsi bari kwaje kurya abana byagenze gute? Baje gushaka nde? Ubu ngubu ivuri buze mu Rwanda. Kimwe baje gushaka ministre w'ubuhinzi n'ubworozi. Oya. Hagomba gushakwa Elisa. Uko niko kuri iwe yakoze ibyiwe kandi ashoboye guhingisha no gutegura no ariko ibyimvura ntumubaza ibihe n'iby'Imana n'abantu bihe nimba nawe ari umuvuga butumwa rumunye mbaraga sava uwo niwe Elisa w'igihugu. Haleluya. Ni wewe tukazutegereza uwundi. Ni wewe. Wewe ni jipu. Wewe ni suluhisho. Wewe uri igisubizo cy'ibibazo byose bidafite ibisubizo. Bishop urigisubizo. Urigisubizo muri kimirongo. Muri kimirongo itarari muri aka gace kose ni wowe urifite. Urigisubizo. Ibibazo byoba hano byose. Mbaye ndi umukuru w'igihugu ni wowe nubibaza. Muri aka gace sinobaza umukuru w'umudugudu sinobaza gitifu nta muntu n'umwe nubaza uhari. Nuguhitanza hano kusengera guterana. Kakubaza ngo se byagenze gute? Ibintu imyaka kavuyo na kanyabake kuko abantu bari mu gusambana gutyo. Kuko bavuze ngo hari abajura bicanyana muri karitsiye. Wari uri hehe? Ubutumwa uvugana n'ubwiki. Yeah. Ubutumwa uvuga muri quartier n'ubwiki ko bavuze ko ari umugore wa wishe umugabo. Eh? Uyu mugore yapfuye ate? Yapfuye ate bisho? Uyu mugore yapfuye ate first corporations kimirongo. Ta sinobaza police ndi imbere y'Imana. No kubaza. None nimba uri hano ushinzwe gukiza. Aba perezida bose ku isi yo biyamamaza bazavuga ngo tuzotanga umutekano, ngo tuzotanga amashanyarazi, tuzotanga umuriro, tuzotanga, tuzokora imihanda. Ariko nta muntu uravuga ngo nzobaha amahoro, kuko umuntu wavuze iryo jambo ni Yesu. Baza batanga umutekano ariko ntibazatanga amahoro, kuko amahoro ni ay'imbere, ni ay'umugabo n'umugore mucumba cyangwa umujumba bibiri bagaburira muri salo. Ayo niyo mahoro bibiliya ngo amahoro yose atanga ngo ntameze nk'ay'abisi batanga. Haleluya. Yesu ntiyigeze kuvuga ngo umutekano. Yesu ntazatanga umutekano abantu bo kwicana hari. Yesu ntazatanga umutekano, azatanga amahoro. Umuntu akamanyurwa n'umugore wiwe udashobotse uzugenda ucumbagira ukanyurwa nawe, kandi hari abakobwa beza bisiza. Ariko Yesu w'i Nazareti niwe wa mbere. Niwe wa mbere kabisa. Ariko ninde usazana n'umugore atari mushikiwe mugasazana n'umugore umukobwa wavuye iwabo n'imico y'iwabo nawe ukava iwanyu ndi mwosazana uretse amahoro yo mu mutima. Abafite Yesu niwe bazabasazana. Ariko abadafite Yesu gushitsa n'umwanya muto yacana, kuko muze muvugana nimugoroba ukumva icyo mushobora ni ukuzana undi. Haleluya. Ariko amahoro ya Yesu. Cira hasi birarura. Cira hasi birarura. Niko bazababwira abantu. Cira hasi bibi. Bibi. Bibi niko bazababwira abantu ngo bibi bibi bibi. Iyo umunyu wamaze kukujama, umutima uzu kubwira ngo bibi birarura. Bibi, tamira umunyu biryohe. Tamira umunyu ihanganira umugore nabo ndi woroshe. Nawe nubwo wa mutota nawe ndi woroshe. Mariko ibice 9 murongo wa 49 dusoze. Ndashoshe. 9:49 Mariko. Kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro. Umuntu wese azagira ate? Kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro. Kuko umunyu usaba ibyo kurya. Amen. Kuko umunyu usaba ibyo kurya. Suriya mushya kine bari simba numva neza we. Umurongo wa 49. Kandi umuntu wese azagira ate? Umuntu wese azasabwa n'umuriro. Azasabwa? Gusabwa n'ukwegerwa n'umuriro. Azasabwa nk'uko umunyu nawe usaba ibiryo. Azasabwa n'umuriro. Aha n'umuriro wa Jehovah azasabwa n'umuriro. Yego. Azasabwa n'umuriro.
munyo usaba ibiryo do imana cyubahiro usaba ni gusendera ugacengera mu bantu ngo kuko umunyu ngo kuko imboga zishaka iki umunyu uko ni kwa bana b'Imana uko ni kwa bana b'Imana ngo mu kinyarwanda ni ugusaba kuko niba bavuga ngo ubwiza bw'Imana budusabe gusaba niko gutwishiremo banesa sifiyo ngo kuko ngo umunyu ngo ushaka iki imboga zishaka iki umunyu niko abana b'Imana bakeneye imbaraga z'agakiza kandi bakeneye imbaraga zo kubera abandi ibisubizo Bibiliya yavuze hano twasomye ngo muri umunyu w'isi ngo muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntimubasha kwihisha icyo muri cyo uyu munsi Imana irashaka ko cyanguka ku isi abantu bose bakabona igisubizo biciye muri mwebwe shuti bavandimwe muri umunyu w'isi muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntimubasha kwihisha iki ni igihe cyo gukorera Imana Imana ibahe umugisha murakoze cyane mubarikiwe sana